So abantu rero hano naho tuzajya twiryamira aba diaspora bose hano bazajya barira abantu kanoza kumweru mane na Yesu kumweru bo cyangwa umuryango by the way n'umuryango n'umuryango hano wazamo ukwe hi si umucumba kimwe kimwe akazano abandi none se iki cyumba cyagaze gute cyagaze gute oya igiciro cyo kureka tureke kugishira 1 million dollars yeah man 1 million dollars abantu bari kutwumva n'abagira ngo ni miliyoni y'amanyarwanda no 1 million dollars n'ukuvuga ngo mu manyarwanda buri anangaye ni miliyari miliyari imwe tugenda gatika nkuremo There you go. Wow. Come on. Aba mu movera we bakiriye bawe ko bari we wa moveje ah ko se mucho manichi we kuchu ni sarimiye sheri kuchu ni sarimiye yo kuchu tari buvobe guys subonye time neri man yo kuvuga ngo ngo sheri wa muchoma muchoma twereze sheri muchoma twereze sheri we sinjuni sarimi ubundu gahita ushora kuza rwose uka dore ndabona yafite buri cyumba cyose kiba gifite namazi rekanyanywe buri cyumba cyose muri make gifite namazi nabyo kujya kubyuka ngo wanguriye amazi oya na telefone irahari na wireless by the way byose birahari Yes, nayo sokurikiye JB Rwanda. Nizere kumeze neza cyane. Hano mpagazano yitwa mu mboga ngari. Ni mboga ngari ko ndi mu muhanda. So, igikorwa cyatuzanye nta kindi. Witwa Mucoma muramuze n'umuhanzi nyarwanda udatuye mu Rwanda ariko avuga ikinyarwanda. Hari igikorwa yemezo yakoze kiza cyane wavuga ati kwavuga wow, man. Ye byantunguye mpageze ni moteri ya ubatse nziza cyane aza kutubwira amafaranga uburyo ahagaze cyo tuma twavuye Kigali tukavuga ngo tugomba kumanuka tukagera ku Gisenyi bugangara hano ya ubatse tujye kugana byinshi cyane bya bitandukanye niki cyatumye atekereza gukora iyo moteri ese niki niyihe mbaraga yashyizemo hari ama business menshi ari gukora ariko ahita atekereza gukora moteri so nje tuma kano kanya ahagaze n'uruhande rw'icyapa cye yo what's going on guys Turi kuri Sana White Guest House. Sana White Guest House. Zero karindwi umunani karindwi. Mhm. 96. Mhm. 96. 06. Metero 200. Welcome kabisa no guhita dutambika hano ubundi tugende tubereke 1 million dollars. Ah, 1 million dollars. Yeah man. 1 million dollars. Abantu bari kutwumva n'abagira ngo ni miliyoni y'amanyarwanda. No, 1 million dollars. N'ukuvuga ngo mu manyarwanda buri anangaye ni miliyari. Miliyari imwe. Tugende gacye. Impamvu ndashaka kutuganira mu muhanda. Abantu bagiye bafite Mucoma wenda yaranyambuye. Ndebe umukobwa uvuga ngo amutenda. Muco. N'ukubeye cyo batekereje gufata moteri nkingi ukayizana ahantu yitwa mu mbuga ngari. Mbo first of all Gisenyi ni mu rugo. Niho kavukire OG. So urumva rero ni ngombwa ikindi kandi ndo umusore ukiri mutoya. Yego. Tugomba kugerageza ngo tubone opportunities ano ari opportunities turebe niba hari ikintu twahakora kugira natwe ejo n'ejo bundi tubona amafaranga mani tuzana retiringe bro kuko mani kuri retiringa by the way muri culture y'iwacu bisigaye bigoranye bro ubuzima buragoranye aba umuvandimwe mani urabona ko tugira akantu kitwa aga casting burya ni cast sibyo ragaye ziri cast ni kasi ye ntagari imyaku ni ntagari imyaku n'umuvumo imivumo guys sibyo bunda nicyo kintu wagira ngo tugire imivumo ugasanga bro papa wawe yari umukene afite abana batandatu nta kibanza agira ibiryo kubirya ni kibazo nawe ukamuvukira ukabyara umwana akaba ari ukugaburira
nawe akazabyara nanone nawe agateganya ku mwana we azamugaburira bro rero iyo izo class mana moranzisengera buri muntu wari we wese nanjye moranzisengera mana yanjye sinshaka kubaho kugira ngo abana banjye bazansupportinge ahubwo nari nkwiriye gukura nkaba nasupportinga abana banjye nundi wari we wese mana niba hari ikintu kijya kivunana especially muri diaspora yego biravunanye ubona anko wawe araguhamagara na wa mwana mwize wiganye nawe ngo mani rega mani uziko bofu wanje bofu nono na bofu nuwa bofu wawe nawe na bofu na brother wa bofu we na waraguhamagara na ubwo ni umuryango na warashaka support of course bro ugasanga mani umuvumo wagiye mu muryango ibintu nta kintu byemera mani iki rero nicyo kinyejana nyamvuga ati abantu dukwiriye guciyo mivumo bro wari guca imivumo duci imivumo twese kandi naga ari ngewe nkenyine duci imivumo mani ugikura ukuruvuga ati ntago ngiye gushaka amafaranga ubwira ngo nzasupporting mama wanje yego bro biravunanye trust me mani gukura ako mani uzi kubura umusore umeze nkanye ungana nanje ugishakisha nanone ukabushaka gusupportinga mama wawe brother bawe barashaka kujya ku ishuri nabo basupporting girlfriend wawe yeah biravunanye mana I swear to god bishobora no gutuma utabona amafaranga udasavinga amafaranga so kugisenye ni hamwe mu hantu tuvuga ko abantu bakunda gusohokera cyane cyane b'i Kigali ni igitekerezo cyavuye kuvuga ati wenda ukore motel mbo nago ndi buvuye ngo nicyo gitekerezo ngo nabonye ngo cyo gukora motel mbonye nimvuga nje nagari nje uretse ko ibyo ngibyo dushobora kubiganiraho nyuma ababwira uburyo iyi project aho yavuye na banyirayo yo ipso gusa nyine ni project ni fresh ikindi kandi turashaka abanyamugi bose mane baze baryame ahantu heza tujye kwabirika baze baryame ahantu heza nge nabashe kuhagera yego wahageze byo wabibonye nge ndashaka kumbwira mbereke bajye n'abantu bakunda kudesigninga ibintu by'amazu sharatu ku bantu bari bo bose bashobora kuhigira ikintu kubera ko bro iyi ni design mama yangu iyi ni design yagiye ifatwa mu mapine y'imodoka ya truck bro can you imagine ikamyo yikamye indi design yagiva ku muhanda muri Texas hari ikimenyetso cya Texas nani akantu kavuye Texas hari akantu kavuye muri Mexico ni kamwe hari akavuye muri Kenya ndagenda mbere ku buryo igitekerezo cyagiye kiva 0 to 200 cyangwa 0 to 0 nka Nasup. Okay. Anaramubuye. Abantu baze bara. Ngo zilo tuhilo. So nibyo ngibyo. Nabantu bakunda ibintu by'ama design y'amazu rero bashobora kureba niba hari. Bashobora kureba niba hari icyo bako twakosheje. Bazadukosore. Bazabakosore. So nibyo ngibyo. Umwihariko ni uwe. Oya mbere ko njya kumwihariko izina sana. Twigeze kumva cyageje none kubajijeho. Na ba Loki akubera ya ndirimbo papa cyangwa yasohoye tongera twumva ufite company muri America yitwa Sana ndakeka. Kubera iki wumva ikintu izina Sana ugenda uryisanishaho cyane mucuma? Ambo. Ni iki? Mbo sana bayi dewa abantu batabizi mani sana ni kibazo no mani kuvuga mu Kinyarwanda mani biragoye mani kuvuga sana ni sana ya mucezo ni nko kuvuga ngo ubugeni cyangwa se ubwese ubugeni hari ikindi kintu bijya gusa ku buryo wabito bihuza ama ubugeni ni iki tenara ubugeni ni n'ubuvanganzo so muri make sana nicyo kintu gihuriyemo nibyo bintu byose so kubera ko ndiri umuhanzi nabaye related n'iryo zina cyane hari n'umukobwa witwa Sanaipei wo muri Kenya Sanaipei ni nga friend wawe oya mwarakundanye ariko nigeze kumukunda ho tu wigeze kumugeraho crash ariko za story ndende zo ntago twa nyuma ya CLARISSE karasa ezo nitwa nagari we wenyine eh hoye nagari we wenyine buriya te nabande buriya mane bari kintu nkunda buriya niba hari umuntu nkunda by the way cyane buriya nkunda anita
Anita Pendo? Yeah, yeah, ndamukunda. Urabije shukuri? To be honest, ndamukunda. Yingine mu buryo mwabana nk'umugore n'umugabo. Ahaye. Sinabyemera. Kubera iki? Sibyo sinabyemera. Kubera iki sikano? Oya njya nigisha ruko kwa mana ndi OG. Ntabwo nakwigisha abantu gukundana. Gukundana n'abantu runaka na kategori runaka kandi anita Erova kandi anita Anita n'umwana mwiza bro reka tubigire muri ubwo buryo ariko ariko ibindi byo byaba ari story ndende cyane urumva biragoye mane guhita biragoye umusore umeze nkanje guhita njya gushaka umukobwa uri dufite abana babiri ariko ni byiza mu rukundo bro biragoye umusore umeze nkanje ungana nanje ntajya guhitamo mu bandi bakobwa beza guhitemo beza bakobwa bakiri Imana bana nyine tubakiri tutu nyine ariko ni niyo mind yanje I'm sorry kuba nabivuga ni I'm sorry kuba nabivuga sibyo simbizi urumva ntaribye urumva I'm sorry kuba nabivuga kandi ntabyumve nabe ndabizoza kubigira matiko ubwo rabyo uraza kubigira thumbnail ibintu nkibyo gije nicyo kibazo cyawe rero kandi nahita ufate mucho barabiri ya busoya ugerageza kubira adaciye ku Rwanda mutende ubu oya ntago reka nabivuze ntubigira amatiku kuko ngicyo nemera nigisha abantu bari OG of course nta nubwo wakundwa n'abantu bose kandi amani anitarakundwa byataga ngo nakugende ndamukunda byata ariko okay yakire oya amatiku byo ngibyo ratagaze ntagira umuntu byumva mu buryo buri negative niba muri negative ubwo tuzabwo nabyo urumva nanone ndumva tuzajya kuri radio no kuri TV kujya kubisobanura hari ni mu bigero bya danje ariko si bya danje ni ariko ni byo ngibyo anyo me trogo nziza tu iyi logo ikoze mu giti ndakeka ah mboka no kantu aha wagakuye kano kantu aha Zahana kano kano naga kuye bro. Naga kuya hanu bita. Naga kuye bro. Naga mzibu kane zari kuna hanu muba. Na hanu kuri truck stop. Kuma trucking stop kuri pilot. Bafitutunu. Tumeze ngutu ngutu. Yande bandit so pilot. Na hanu batumera fuel. Baka nate kibikini bikini bintu byose byinshi mbona bafiteho nyina ka brand kabo ndavuga ariko we aka kantu ni fresh yego aka kantu ni fresh why not kubereka tutakifashisha kano ko ko hejuru kano ko ruguru ni umuntu w'ingenzi cyane w'agaciro kuri njyewe kubera iki ni we wagashyizeho w'agaciro cyane kuri njyewe we ntitumwirirwe tumujyaho cyane abamuzi baramuzi kano kaboro Kano kaboro, kano kaboro reka mbabwira hano nagakuye. Mane guys by the way, hari abantu mane batajya mane umfashe kumbwira kuko mane hari abantu bajya babona. By the way guys, kubaka. Yego. Ni kimwe. Kubaka ufite amafaranga kubaka ni kimwe ariko no gushaka utuntu twudu design bro. Yeah. Hari gihe nabantu bashushanya play inzu. Badashaka kugushakira tu design twose ndaza kubibereka aka kabora hano nagakwiye ku mugore w'umubirigi aka kantu nyine hari n'ahantu turi of course nanu ari bya danje ariko aho nabi ubwonko bwanje bwa kritse ni umugore w'umubirigi uba mu Rwanda ujye ukunda gukora interview za business ntago mwibuke zina guys I'm sorry Wabonye se wabusanga aradufite wabonye yarakutwereka inzu ye uburyo inzu yamaze kubaka inzu ye uburyo ari nziza uburyo none mbona akantu kameze gutya ariko nanone reka nkwereke mistake zubaka iyo udahari babikora nabi reka nkwereke guys aka kantu ntago kagombaga kuba gutya muri idea yanjye kuko kagombaga kuba ubundi gutya karyamye nka kano noneho bakora mistake bakagira guke ndavuga ati bama impamvu ko inzu iriya nzu hano ku rupangu naho kameze guke kameze kariya kameze nk'inyenyeri uru rupangu rero reka mba history na yayo abantu bakunda ibintu ndagira ngo uyu munsi ndatura ni content y'abantu bakunda ibintu by'ama byo kubuilding ama house by the way ni abenshi cyane aka kaboro nako ntago kagombaga kubagurika ahubwo umuntu wo kudesign ngo karamunanije
wagira ngo bigende gute ngo rwaramunandiye bro wagira ngo bigende gute kano ko niko nene twari nabitekereje none nashakinze kuri gugu hano hose byanze ubundi kagombaga nako kagombaga ubundi kagombaga kuba kazeru guki kano byaramunaniye kuba kazeru eh byaramunane kagombaga kuba nkaka ngaka nkaka kaboro kazengurutse ariko rufunze rwaba rufunze ukagitaba rugeta rukora kara kazeru ariko guys byaramunaniwe mu type ubwo nyine akora ibyo yarashoboye byaramunane ariko gusa numvishe ko ngo bivuranye byataje ngo biravunanye cyane baje kano kanu koko kari yakonaga kuye kuri design y'abanyakenya hari inzu ya danje muri Kenya nabonye ya miliyoni hafi mane yari ifite nko kugaciro ka miliyoni gutyo akangaka kavaho reka ndaza kubereka none Washington Washington no irangi ryo byo uko white house yo byo of course tumaze ducararo white house yo urumva of course ni ni America nyayo ucemo yuko inzu yawe ibumweru kandi irabizimvurira ngo irangira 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 igira iki ikintu cyambere nahise ikintu cyambere twahisemo yego nukubeshya nukugira ngo ubeshye ntubeshye abakiriye kuko bro amarangira amwe namwe hari igihugira nk'amashuka n'urugero cyangwa igitanda cyangwa igikuta gifite irindi rangi kikaba cyanduye byatari ariko umuntu atapfa kubirebesha amaso so rero nanone nabonye biba mu bunebwe bwo kuba wabeshya umukiriya ngo ni mufite isuku ariko mu byukuri nta suku ufite so ndavuga ati reka tugire white how white icyo ni kimwe ikindi cya kabiri of course mwese murabizi White House ya Perezida wa Amerika ya Trump niyo ya mbere niyo ya makinzu ni White House yo mu Rwanda guys ubundi biroroshye byo guys niba ushaka kuryama ahantu heza utaryamye muri Washington muri White House ya Amerika yego biroroshye nukuzuka ryama muri wa nukuzuka iryamira hano mwana ni ubu nyine uburyamye muri White House ya Washington DC White House kabisa uri kugisenyi kandi byoroshye kabisa so imana ibindi byo bro ibindi byo biranasekeje bro kano kaboro unabona kano kaboro guys aka kaboro niba muri kukabona gutye yego kano kaboro niba mubireba neza nureba kuri design ya White House kariho ariko sasa nago kari hano ku rukuta haga hano hejo hano haga hano ku rukuta kari hehe no kari kunzu ku mabati nyine ku gisenge cy'amabati kari kugisenye cy'amabati nuko ukuntu gateye gutya ko muri White House kari kugisenge ku mabati gutya ku ruhande kubera cyo wagasize kugikuta no ntanu gari ngewe guys nibwo mujye mubona nyine mistake nyine iyo udahari none iyo udahari cyane mujye bakubesha byatari naranawe bugenda babwiye ati wakabyara muragashyira ku rukuta inyuma hano ku kibamba se cy'inyuma kwa cy'amabati bro imagine babyumva nabi bro usangaho bagashyize bakashyize kugira imagine babyumva nabi baraza bagashyira kuri mbo gusa narare bese tura ntakundi ndavuga ati nta birenze oh by the way izi nyenyeri ni my favorite nyenyeri kabisa abantu bazi bagenda cyane Dallas abantu bajya bagenda Dallas mu mahayiwe nubireba neza guys muzabona tuno tuboro kubikuta ku mahayiwe urabona mahayiwe haba bafite inkingi nini zifashe hayiwe nyine zifashe umuhanda kuko ari hejuru imihanda yo hejuru so nukuvuga ngo inkingi zabo zimwe na zimwe zifite tuno tuboro utu mbo uretse ko nago nabikoze exact nkabo of course nanya kumaga twagumaga kuko mane nkunda ibintu biri unique so kano kaboro iyi nyenyeri imana gutya iyo yanayikuye kuri izo nkingi zimwe kuri izo nkingi izo nkingi ziri inyenyeri ariko nanone ntibibe gutya exact iri ngiri guys narikuye ku ipine ry'imodoka yanjye birasekeje ariko nyine ku ipine ry'imodoka gutya urabona nyine abantu bazi baza amapine cyane cyane y'amatruck amamodoka y'amafuso manini abafite ibiturongo bifite tuno tuboro turongo bro hano nicyo gitekerezo cyavuye kano kanya ariko ya guys urumva ko mane ntabwo ari ikibazo nta nubwo biba bisaba nyine biba bisaba gutekereza gukora clear mwinjire kabisa guys mwinjire kabisa dukomeze mwinjire nubundi ni ibingibi urabona design ya hano izi nyenyeri nubundi ni za zindi tukaba turi kumodifia turi kureba ni kiye cyiza kiruta ikindi
kanuko nakanuna eh bro kanukano nakano gasekeje kanukano nagakwiye hasi ku muhanda hasi ku muhanda hasi ku muhanda gute kanukano muri kubibona ikintu gateye yego nageze ku muhanda bundi buryo kaburembo yimenye yamenetse I swear to God the man ukuntu kaburembo yamenetse yagiye yimenagura sosa rero hano hari nk'icyobo na hano hari icyobo na hano nyine ari kaburembo gutyi na hano hari akobo ni zina ry'Imana bro mita mbifotora ndavuga turazi guys you know design man eh ari kuri kumba guys muri kumbya story man kwizukuri birakomeye I swear bro nyine ushobora guhita uvuga to none se niba tari niba urumva sinabyigiye sinabyigiye of course nge nago nabyigiye ariko nanone byari kuva hehese kugira ngo ubiteke from nowhere ndi gutya rero byari bimeze numuhanda ikaburemo so ndumva ari ibingibi utungututwo nagiye ndeba mu ma hariya handi bene n'umugore we bagiye mubirwa byiza mubirwa karayibe ne bagiye aya guys batwibutse nta kibazo batwibutse utwo tuntu tubaya utu tuntu tuba ku mazu yaba cyane cyane ku mazu yabo ku madirisha uretse ko hano urumva nanone twibagiye kuhashyira na sinzi niba bari bagiye cyangwa tuzahashyira ubundi hano tugomba kuhashyira utu tukira nkuko ari ahameze twa tuntu tw'udutako ojya twa tuntu nyine twi ibibumbano nka bino binini ariko dutoye muzadutereka hano gutya twagombaga ko oya kaba kamanitswe hano ubundi utwo ubundi design nayikuye ubwo ngo ubundi nakuye kuri design kugira ngo tutuboro tuhashyire nono akantu kajye ka design kabe karya gahagaze gutya gahagaze gutya na hano nyine hari uturabo utwo tuntu tumeze nk'udukopo turi hano gutya so utu rero nitwe nabonye kuri muri ayo mazu we muri bira bice nabo naragumbona nyine bene nawe yatumye tubona expire esa tubona ahani nk'utu ngutu tunyine tujya kumera ahantu to ngutwo tube tujya gusa nka tuzajya tuba duhari tuba duhari kuri ayo madirisha so ya kano rero idirisha kubera iki iri sasa rero dusubiye kuri ya nkuru ya wa mugore wa mu Rwanda wo mu Rwanda sasa arafite akaryango gateye kuri ya kwa kundi naberetse gutya anono inyuma yashizeho kino kiboro ndavuga rero kino kiboro ni cyiza nabonye nabikunze yego ariko sasa urumva ni hano ni kwidirisha twebwe ntago twari guhitatu tugakata gutya of course byabaye ngombwa ko tuka nyine biba nk'idirisha bisanzwe yego so ni gutyo twabitekereje anyway guys muze murebe amapine of course turi dukunda transportation ndino ni ipine by the way twahimbye ndino ni ipine twahimbye ndabona arimo na kiro rimuntu arimo na kiro umuntu yakiri umuntu ashobora kwireba niba afite n'udu fresheri guys muri kubibona gute niba ari udu fresheri so ni ibingibi guys ibingibi byo nta ibyo ni bisanzwe ibi ni birenze guys muze murebe muze tubahereze tubereke eh nimushake muze munampobere wa neza nabwo mumpobera we bakiriye bawe ko bari we wa mpobeye ah ko se muchoma niki we kuko ni salimiye sheri kuko ni salimiye yo kuko tari buhobe guys subonye time ne man yo kuvuga ngo sheri wa muchoma twereze sheri muchoma twereze sheri we sinjuni salimiye sheri wangu mbona lakini umevaa vizuri umependeza ah sasa sisi tunaishi makamera tutatoaje makamera sasa kuko aba batinya kamera niwe nta kibazo so ibingibi byo n'indi design ugomba kuzenguruka akagenda mbere ari akago tuganire tujyara imbere tuganire tujyayo ngaho gatuye tumaze tujyare hano imbere bro dore gutyo ni gutyo rero ibintu biba bimeze reka duhere kuri uru ruhu ntaga ari urwanjye nirwa wa muntu twavuze mu kanya wa mumama niwe wazanye bintu niwe washyizeho bintu byo nasi byanjye ariko ubona ko kari creativity nshaka erega ntabwo wabona nanjye udafite mu mutwe harimo inzoga zitwa vodka harimo lef harimo imperial blue
Oya ibyinzo gatubireke mana ibyinzo gatubyihoreye ibyinzo gatubyihoreye ibyinzo gatubireke tuturuzwa ukejuru eh ututuboro ego oya inaga ari credit yange naga ari credit yawe si eh ariko bino biti byo nibyange na none urumva bitabihwaniramo ibiti bashaka kubikuramo ndavuga ati oya ibiti ntituzabikuremo ahubwo tuza sasa guys rero nibya bindi udukora design nyine ikameze nk'ishagaraje shagaraje ubundi mani design ya mbere bro naje gusanga ahantu abantu baba design beza ntabwo ukora ikintu kugira ngo ubukibe pafite ahubwo ugikora mu buryo bushagaraye mu buryo bushagaraye kikaba kiza kuko ready urumva ready nubundi hariho rangete zirahari sibyo sasa bino biti rero nabyo burya n'indi design buryo umuntu uzikureba design atavuga ati ah man uwo mutipe kabisa cyangwa uyu mugore afite design nziza afite design nziza so njiramo hano rero ikintu cyantunguye n'izi ntebe Ese ntebe zanongoye cyane. Yeah, bereke izo ntebe mani. Sinzi iyo ntebe niba izo ntebe niba atari creativity bro. Izino ntebe ziri mu Guys batubwire ni creativity cyangwa ntabwo ari creativity. Zintebe. Ni ukwicara kwa kundi wasohokanye n'umukobwa inyuma niba ari. Aha, twari twashatse kugira ngo bibe. By the way, intebe ni private. Ni private nyine twagerageje. By the way, izi ntebe ntago wazibona kwisi. Kwisi. Abantu bahari batubwira ngo bagiye ku isi hose ngo bazi. Iyi ntago ari design ya handi hano wenda wabonye. Iyi design? Yego. Sasa rero mana ukuntu design ziteye rero bro. Ntago nakubeshya. Yego. Design iraza ariko ugahimba. Ugahimba. Ukareba iby'abandi ukuntu babikoze. Dore izi design ubundi ahantu ushobora kuzikura byibuze ushatse kugira ngo urebe niba mucoma yako. Iki. Mu Mexique. Amexike rega nabo bakunda abakobwa cyane baba bakunda kwicara hano ku buryo umukobwa ubundi na hano ubundi ntiba bakwiriye no kuba abantu bahabona kandi ni mu nzu uri mu nzu ariko still ukaba uri private ukaba nta muntu numwe wakubona ukaba niyo hamwe n'umwana ukaba umukoraho ibintu nk'ibyo ngiye ubwo nibyo watari shatse kuzana Yeah, none se nabigenza gute. Sana motel. Eh, sana motel. Harimo tutako twa made in Rwanda. Of course made in Rwanda yigomba kuza ku munota wa mbere. Ya me. Mbe ndabona ko hano ari heza. Inshallah. Ubwano bavuga ko ari muri bar na restaurant. Eh, hano ni bar na restaurant kabisa. So abantu bose I think bahakunda. So baturebere niba bahakunda. Okay. Bahakunda ya kabisa. Ah. Niba bahakunda kabisa. Urabona ko asa neza tu. Arasa neza. Arasa neza. So, ubu tugiye kukwerekeza hehe. Tugiye rero sasa mu nzu none the men aho kuryama. Aha. Ari naho hantu abantu benshi baba bategereje. Eh, abantu baba bashaka kujyana abana. Tunyure gutya cyangwa tunyure gutya. Tunyure. Mbo, bade ni hanini guys, ni hanini. Ducana haruguru. Ni nka bufite ubuso nk'urubundi nk'ubwa nk'ubwa White House. Ni hanini cyane. Ni hanini cyane. Yeah. Nkuko babibona So guys, me join Jeep Jomo. Makaro? Hmm? Makaro. Makaro bjo sibgo twavuga. Asa neza. Makaro yo ntabi. Arasa neza tu. Hari. Hano turi kwinjira he? Hano turi kwinjira he? Mbo hano nubundi turi gushaka kujya kwinjira none hano ho kuryama rero guys. Hano ho kuryama. Ni inzira nyine umuntu yacamo cyangwa hari indi nzira? Oya hari indi nzira hari. Hari inzira irahari. Ubwo mbura tunyuza hano nyine mu nyina hantu tu bo guys ni gutya rero inzu imeze ni hanini so guys tubaje tubereke hehe sana hehe okay reka ntarebe reka tubereke hano urabona aha ngaha ni imbere iki ni imbere hano ni kuri ba harya bayita mu kuri ba ni bari kuri ba konira guys mba dusobanurire okay ni hamwe umuntu asohoka nyina afata akayaga yenanura gereke Wewe kuri bariko yego bariko manager isa dusobanurira shout out kuri manager ni umunyamugi cyane witonda cyane w'umukristo sabantu baye bamwiteze so guys nahanga ushobora no kuzukicara kicarira ushatse kugira ngo uganire tera biri ahanga turi mu cyumba umuntu aza gukodesha yego aha sasa twageze ahuri aza kwicaramo sasa bwo nyine hano na hantu ushobora kwicara uri kwiganirira cyangwa se udashaka kuryama so ni ibyo ngibyo tu udashaka kuryama udashaka kuryama kabisa kari hariya ari anamazi ashyushye
Hara namaza shyushye. Namaza shyushye. Urumva ntago yabura kabisa. Ntago yabura. Eh ntago yabura kabisa. Uradufasha twinjiza mu cyumba. Eh. Uradufasha twinjiza mu cyumba. Kugira ngo n'umuntu wese arebe ndakambigize mu cyumba. Arebe. Aha. Agitaracha anacanye. Hara nacanye. Hanga twinjiye mu cyumba. So hano ni mu cyumba. Hano twinjiye mu cyumba. Cha sana motel kabisa wakwinjira cameraman winjira urebe ukuntu urabona ko nubundi gitanda ukuntu giteye kuki ibintu byose wesemo ko bizajya biba ari umweru mane nkunda umweru kwanze umweru ngiye usobanura amahoro kuri nje n'urukundo ngiye ntago ubundi umutuku mubara nk'urukundo nje simbeshye Eh ari kumweru nje ngubara nk'urukundo kuko ntinya ubara rimeze nk'umutuku binjamo nari nku ara njamo na nyina ari mu rwango n'amaraso ngiye niko mbibona ku ruhande rwanje opinion yanjye ari ku mutuku mane nanga ko ugaragara nk'amaraso kandi umuntu iyo bisobanuye ikintu mbonye cy'amaraso mita numva uko byamera ko so umuntu ntagaba yishimye abayahuye n'ikibazo kugira ngo ubone amaraso ye so ngiye ibara ryanjye gero nkundo by the umweru cyane kundo umweru cyane umweru nyine nkubara nk'amaraso wame nkubara eh man ndavugishishwe umweru ubara nk'amahoro nk'amahoro umutima usesuye utagira umwaga utagira amashyari wishimye ibintu nk'ibyo ngibyo guys so abantu rero hano naho tuzajya twiryamira aba diaspora bose ana bazajya banira abantu kanoza kumweru mane na kwesu kumweru bo Cyangwa umuryango by the way n'umuryango n'umuryango hano wazamo ukwe hi si umucumba kimwe akazano abandi none se iki cyumba cyagaze gute cyagaze gute oya igiciro cyo kureka tureke kugishi tugivuga igiciro why bro umuntu afi Kigali akavuga nje muri sana motel akavuga ati niba nje muri sana motel reka nitwaze 300,000 ni nk'urugero nguhaye akahita bwa 300,000 harimo 35,000 byaho kurara nzamara 3 cyangwa se byo akaba bize okay basi reka nkwereke reka nkwereke kuko nitugereranye reka nitugereranye bade abantu bose barabizi ko ntari bi nkuko nababwiye n'umweru wanje n'ubundi nta rwango nta dodane ngira bro so umuntu wese ushaka kuza kuryama mane hano muri sana moteri bro welcome mane bigusaba ikintu gito ya tuvupa kuba none special none uzi mucoma wowe simple bro gira ati mucoma mane mucoma niyo watumye nza hano simple ni password yo ngiyo ni password ubundi ugahita ushora kuza rwose uka dore ndabona yafite buri cyumba cyose kiba gifite namazi buri cyumba cyose muri make gifite namazi nabyo kujya kubyuka ngo wanguriye amazi oya na telefone irahari na wireless by the way byose birahari kabisa okay n'ikindi buri cyumba gifite dushe na toilette yacu yego dushe na toilette yacu ya cyane aho ngaho ubare arebye guys ngiyi harasigaye ukuntu dushe imeze reka nkuremo man reka nkuremo bro reka nkuremo Deka. Wow. Tell me. Kuri guseka. Reka nsohoke wicare neza. Reka nsohoke wicare neza. Reka nsohoke wicare neza. Ibintu byanjye. Ukagikura una flashinga mutarebe ibintu byanjye bro. Kuta flashinga. Abakobwa bahita eh? Abakobwa. Abakobwa. Abakobwa ba ari tunafrashinga so navuga ko nanga ni impanga ya kiriya cyumba ya ni impanga yacyo dore na dushe yayo na toilette ngiye yahiri me na hantu hatuje tu na hantu hatuje cyane nubundi amazi ni kwa kunda amazi nayo aba hari ya so guys nyine abantu bifuza kurya amahantu heza Gisenyi please you are welcome nta kibazo kabisa kandi mpani twese du nyine twese du supporting ne tu Okay. So nibyo nje ibyo kabisa guys. Guys, what do you think? Murabibona urabibona gute se mani big man? Okay, ubyakiriye gute? Yitwa mucoma billionaire. Sibyo. Ku ruhande rwanje mucoma ntabwo narinzi ko
nyininzo wa bya wabishyize mu bikorwa kugira ngo bibeho kwari wambwiye yuko nabishyize twabishyize imana buri kibi nabirimo mane buri yatu sometime nyine hari n'igibona nyine ibintu utapfa no kubyishoboza tuno hatagiyemo rurema so reka nkubaze ikibazo kimwe reba mana abasore amana abasore baba ari hano reba walking hard kubwisha walking hard baba bakora bro kubwisha baba babuza namarange ya modoka tudashaka kwamamaza yagiye imana ishimwe muco bro warananutse cyane sibyo mena uburyo wananutse cyane byagenze gute stress wazivamo n'ubundi kadusoke hanze wazivamo eh bro hano uri kubona uburyo uri kore uburyo hese hacyase eh akana akani fresh cyane man umusa ukunda hano ndakunda cyane cyane rwose eh tuvugisha kuri ntitubeshe kandi ubeonese ntaga ari kuri camera by the ntaga ari ibintu ntaga ari ibintu dushaka nko guhimba sibyo ugitangira gukora hano warahishije narahishimiye cyane kabisa iki cyatumye uhishije uburyo hateye hameze neza cyane hameze cyane neza cyane kabisa hameze neza cyane gute ushahara se woman kuko ndabizi muke uba wakoze cyane icyo cyo mbanaga ringewe singewe nyawe ariko oya ntabyo ntacyo uvugisha kuri wuko bishaka ntaga bambura bireke gato oya bireke nacu kimubaze oya riga ntago twe twata ntago n'ukwezi ntago kari kwarangira eh kwezi ntago kurarangira ahubwo tuvugisha ukuri hari ahandi bari wakora bashobora nko kugwemba nk'amafaranga uhembwa ntabwo ari ngombwa ngo uyavuge hari ahandi bagwembye amafaranga nk'ayo ngayo uwo ugereranyije naho kabisa hano nibwo guys ntabwo ari faking nta nubwo ari n'ikintu twapanze batanagira ngo wenda ni ibintu abantu baba babeshya n'ababikeka ariko uretse ko nabwo nta kibazo ni ukuvuga ngo kuva watangira akazi umaze igihe kingana gute ukora maze ibyumweru bitatu apana hano nyine nk'ahandi hano wagiye ukora maze imyaka itanu ukora ukora rera no kuri kwima kandi ibyo umwe bari cyo kibazo ni wowe uzi kuba maze imyaka itanu ukora ntago nkunda umuntu mbeshye kuri nambeshye ni mane maze imyaka itanu nkora umbabarira mutoya utekereza nagare muto cyane nago ndi buto safite nka 26 se ni nko 27 afite byaha ibyo ruko umusa urashaka gereranya hano wakoraga hanyuma nahanga hararenze kabisa hararenze cyane kurenga mu biki ku mushahara mu biki ni naheza cyane ubwiza ukuri to be honest ndi muri ba CEO bashobora gufata umwanzuro ndi mu ba CEO bashobora gutanga raporo umva nkubwiza ukuri ntabwo ari ibintu byo kukubeshya mwana hano hantu ndabizaza kunyura icya mbere hano ntabwo umushahara wawe uzatinda icyo ni ikintu tugusezeranyije azaguhe nimero ye cyangwa uzahamagare n'abanyamakuru niba usanga ngo hari umuntu wakube ngo umushahara wawe ngo watinze urumva kuko bro hari abakire benshi mana usanga amafaranga batinze umuntu akamara amezi atatu ane nta mafaranga batishyura none ikibabaje hari igihe aba nayafite mbo birashoboka nanjye twese ntabwo turi we hari ubwo byari byakubaho mani byambayeho nkamara amezi atatu atanu ishyurwa bro ntabwo ibyo ngibyo byaba hano ntabwo byabaho mani ahubwo nakubwira ati musa ihangane nta kintu mani kuraje gusaba cyangwa tubyikore Joshua akujya imbere hano ariko bari abakobwa kuki batinye mbo simbizi hagarara ureba hano gutya oya hagarara gutya ndashaka yego tuganire umenye uri imbere y'inyubako yawe y'ikizu cyawe bro oya mani nibyo bitwika so muco iyi nzu kuba hasagurya kuba ibintu byose tubibonye yuzuye gutwaye amafaranga angahe twabivuze kare guys abantu babyibagiwe wewe iyi nzu igutwaye amafaranga mbivuge ndi seriyese cyangwa mbivuge mu rwenya yego harya kare navuze angahe ma niba wibuka ntabwo mbyibuka guys kare abantu babyibuka amafaranga navuze n'ubundi nayo ngo angahe kujya mu mubare angahe umubare regana none ni muremure cyane nyine bita bigaragara ko abantu bigambye ariko guys nyine
ni kuri amafaranga twavuze yo namwe nabibona kuko urabona first of all nyine ni White House ese White House wayibona wayubaka ese bro irange ryandura vuba witwe kuzajya urihindura irange kangaye yewe ndi ready bro nge ndi ready turi ready kuba twahindura irange ariko tugatanga product nziza nziza ishoboka ishoboka nziza isu ya tugore mukanye uri kuganira n'uri ya musore uravuze ngo uri mu ba CEO bafata ibyemezo bashobora gufata ibyemezo bishatse kuvuga ko hari umuntu umufatanyije hano bo barahari of course barahari cyo nago twakirengagiza so nibyo ngibyo so ndari kindi bakeneye abantu kuki abandi bantu bakunda kwitwikira avuga ibintu nibyo atari ibye sasa rero buragaza ibintu ubundi reka nkubwire baratubeshya byatari bro byatari nibande bajya batubeshya bro nibande batubeshye cyane urugero Melody yaratubeshye ariko Melody afite sibo afite na Kigali Arena yes nukuyamamariza nukuyamamariza isibo nagariye isibo yego amba isibo nago mbizi ko ariye ariko aratwika cyane kuri miliyoni kuri miliyari kuri miliyari yeyo siyo ira miliyari siyo ya aka bro bro skori ira nagariyo ndagwahe mira nagariyo nokutubeshye iriyo yari amafaranga ashono kuba mu basogokuruzabe nabe bose bafiteranyije amafaranga bagiye bagira bose miliyari terije iyo miliyari ntayo ba bose bakamuhereza umurage bakamuhereza iyo miliyari shwa kubitarimo kuko uzi impamvu gazi miliyari bro miliyari na amafaranga meshi cyane niyo mpamvu nani yavuze ngo ubwo ni miliyoni y'idolari wa minister nindera n'umwibuka bamporiki umwese wese minister bamporiki naguzi yo story igeze kuvuga ngo afite miliyari imwe y'amadolari miliyari imwe y'amanyarwanda no mutungo we yarahantu numvishe niba ariwe nibarundi wasobanuye iyo miliyari bro aravuga nyine iyo miliyari ngo n'umwana ayiryaho ushobora kuyiryaho imyaka n'imyaka hafi sinibuka ngo ni imyaka abantu bazi gukubita umare batubarira so imagine ayo mafaranga ko ari menshi byatari so ni menshi cyane rero kuba rero ayafite urumva ni bose cyane kabisa ni bose cyane kabisa okay umwihariko w'umuntu ndamurutse Kigali cyangwa ndu kugisenye ntavuze ariko ni iki cyatuma njya muri sana ni iki cyatuma uwundi umuntu aza hano ambo sinzi niba nabisubiramo ariko nabo babibonye tubyonetse buryo iyo weretse umuntu ikintu guys ntago nakwirirwa mbisubiramo ngo naba ndi kwamamaza naba ndi kuvuga ibyiza kandi n'ibibi nabyo bishobora kuba bihari ariko birebe n'amaso bo bazijajingire fine uzadu supportinga imana nawe izakomeze mu supporting kuko ntagaruriya gusa by the way but the protege ngwe nagatoye uri comfortable kuvugira kuri kamera se ngwino protege atubwire protege ese abakobwa ukoresha buretse abakobwa bo ntabirenza ariko by the way uyu numusore uyu numusore nushaka kubaza cyane icyo cyose protege bitese samsaza bade protogene uko mubona gutya tumaranye imyaka igiye kingana gute protogene tumaranye imyaka igera muri 3 imyaka 3 kuva tuziranye kuva 2019 kize wakoraga ibiki umukoraga iki cyo gihe nakoraga akazi ko mu rugo nka utera nuturaka ku ruhande nta kibazo ariko naje kumenyana n'umuvandimwe ndanamukunda cyane nta kibazo enda namwuba yego agufite ideni ry'amafaranga ngaye afite ideni se ideni ry'amafaranga ni iryanjye nawe nta kibazo se wumva ko utarishyura ariko nta kibazo ngirana nawe gurishyu apaze ko wagira ngo gufite ideni ryo ni bari ideni oya nta kibazo ari ideni cyangwa ni umfite ideni Ideni yenda nari kugira kuko ndi mu kazi. Ndi mu. Oya pana mbese tuvuge nk'uvuga kumwe ukora kwezi kukarangira. Nk'ideni ukorera atarakwishyura.
utaranyishura ntago ntago ugurenze kwezi kwanjye utanyishuye unyishura neza kandi ndanabyishimira cyane ndabyishimiye reka nkubwize ukuri ntago nagumana ideni ndagira ngo protoje nurumva imyaka 3 tumaranye arabizi cyane yari kuba yaranagiye protoje buje tekeza arano wangambanira aya ntanubwo nabikumbura kabisa ntabwo yabikumbura kubera ko utangambanira protoje oya ngenda kubaha cyane gusa ngeze impamvu uzimpamvu mane ntasho ziko mwizera atangambanira yego nta muntu uri perfect nagira amafuti ndamuzi nagira amafuti iki ntanjye uretse ko nanjye ndayagira of course twese turayagira ariko impamvu protogene mwizera ku myaka 3 dukoranye urumva yatangiye akora mu kazi ko mu rugo sibyo nta nubwo ari nanjye akoreraga ubyo nta nubwo ari nanjye ni kwa kundi urumuniga wanjye nshobora kugera mu rugo nkamenyana nka gusura sibyo nkasanga umusore nk'uyu nguyu n'umusore n'akazi ntako akora muri gwi wa urebye akakora ndamureba ndavuga ati uyu musore mane ko ari umusore jakeneye gushaka umugore ejo akeneye gutunga urugo rw'inyene ubuzima bugomba kugira ndamubwira potuje sinagukoreye kini icyo wakwibuka yabari kimera icyo cyose icyo gihe bise cyangwa singombwa wevuga ikintu ubona ubona kingira kamara uzi mucoma yigeze kukumarira mu buzima bwawe ubu ngubu ngiye kumfita akazi nta kibazo mfite buri kimwe ndi kukibona ku bwawe nta kibazo mfite kabisa ngiye uzi protoje uzi ikintu ngiye izi kintu ngiye cyanshimishije nuko nigeze ku nigeze kukubwira rero protogene umaze kuba mukuru va hano ugende uje kwiga kuba mucoma ajya kwiga kuba mucoma kotse burangiye niko kantu ngiye njambona ariko gatekerezo yarabyize yarabimenye yarabyize arabizi bo wenda aracya wenda urumva ntago yabimaramo imyaka myinshi ariko dufite n'undi uretse ko nabyo ni ikintu yize urumva kuba yaravuye kuri subject y'umukozi protoje kumushahara wawe ataruyibanga nkuvuge wenda wikubye nka kangahe ugereranyije no muri icyo gihe no muri icyo gihe wikubyeho inshuro ebyiri protoje urabeshye ntago ari inshuro ebyiri protoje rero aratubeshye protoje ntago wikubye kabiri ibyo bintu ntubitubeshye hano kuri kamera tuvuge niba warahembwaga 10 ubwo yabaye 20 protoje oya ntago ari inshuro ebyiri ubwo kuri icyo gihe kuri icyo gihe zana n'ubu ubu ngubu kabisa ndi gushima cyane ni nk'inshuro eshatu cyangwa nyuma kabisa ego nkenye kabisa bro gaza abantu bari kutureba rero bumve nashikwere kwa rutubeshya protoje ne nari numvise nagira ngo ni byubu okay nibyo kuko wa mugani nibyo ndabyibutse watangiye ukorera yarazamutse n'ubu arazamuka kuko nicyo kintu nyine nshaka kwereka abantu bro man abantu ntibakaje batekereza ngo buriya bro umuntu wese ujye umwifuriza umugisha kubera ko protoje nakakanye trust me niba ubu ngubu umushahara we ari kubye kabiri protoje ubu ngubu nti hari ikintu wamarira abantu n'umuryango bura nti hari ikintu ubakorera cyangwa nawe nimero cyangwa arayepfo mu njamene oya ntabyepfiyo ngiyo nk'ubu ngubu meri aramvugisha nkamubwira meri rero nubwo ndi kubona ntameze fresh neza akira gitanu ube wimeza neza muri gitanu ejo bizaba biri kugenda neza nanone nongere ngumerere neza nanjye nta kibazo alhamdulillah imani ikomeze protoje ikwagure ndashaka ubundi imani protoje ndashaka ngo utekereze ibintu birebire noneho ntureba uyu mushahara w'inshu wikubye kane ndashaka ubundi none protoje ndashaka ngo urumva utekereza uzikube nka 150 kandi ndabizi wabigeraho ariko discipline protoje discipline amanyanga wapi sibyo urabizi ko ukeneye menshi ntacyo yamara ariko buhoro dushobora kuzayageraho twese ndabeshya mana so alhamdulillah bro so protoje urakoze so mucho nicyo wasaba abantu urabantu badukurikiranye
nicyo abasaba niki bakora kugira ngo hano hantu hakomeze haraninge muri sana moteur man ikintu rero bro nta nubwo urumva ntago urumva dufite benshi ntago twakuruka tujya kuganira n'abantu benshi ariko uyu niwe nzi cyane niwe twamaranye gihe n'uyu so guys ikintu navuga nyine ni du supporting ane niba banzi bazi kwa mucoma hari service nziza ba supporting niba bazi no kwa kanaka no kwa super manager afite ibikorwa please genda mu supporting kwa melody kwa dani vumbi nyine supporting abantu bose abavandimwe bacu bose okay yeah man mucoreka ngushimire cyane courage asante sana ariko abantu buteye imitima mibi Baba stari, baba usanga n'atya fite. Hari tya fite yaburaye. Baba stari reka nkubwize ukuri mbateye umwaga. Mbateye umwaga, natera umwaga abastari bose. Nta numwe kurenzeho? Umuntu ndenzeho. Reka tumushakishe, mfashe tumushakire. Mu guys, abantu bari kureba, abantu bari kureba ni bakaraga umutwe. Turi gukaraga twese nawe uri gukaraga. Zibyo? Gukaraga inde se manager se inde se melody se Benny se inde King James se inde bande guys mbose babakaraze mu mutwe yego twaka niba dushire kuri class rero nibandike muri comment atuye badushire ku giciro uretse ko ntanubwo ntago turi nubundi no muri competition icyo cyo nicyo ariko nibakarage nicyo giranaga ngo badufashe gukaraga icyo kibazo icyo kibazo warubashije akobwo umwe nashakaga wese bro cyago nyine muri barabyuma biri hari akagamo kimwe cyo kugira utese cyo kujyana wawe oya mu kiganiro mu kiganiro Why not? Bahamagare bro. Bahamagare barahari kabisa. So, alhamdulillah guys. Kind of crush bro. Nizere ko business. Asante sana kabisa. Nizere ko bijye kuba successful. Inshallah. Reka tutegereze. Yeah man. Yep.